Oya, nawe umaze kwikuza ye, aka kanya se utangiye Mbese ntabwo wowe ubizi, agiye kuza mu kanya, ahubwo twitegure vuba Ese cyane. Ni uwahe? Nyine aba hariya ku Gisozi. Ku Gisozi? Ku Gisozi niho aba nyine, araza mu kanya. Ubwo ndabona yatinze, ariko nyine uko afite imodoka arihuta. Afite n'imodoka? Ifite, ni umukerega, afite amafaranga, ni Reka umukire. ntegereze nze guteraho akajisho ndebe. Ariko uyakwemeye ate nta n'akantu k'akashuri kazima ufite, nta gafaranga, nta kintu? Twahuye ubundi kuri online nyine, dusanga tugera tumenyana, just tukajya dukundana nyine cyane. Nyine nawe ashobora kuba yansabye ngo azaze nyine ngo ababone nyine nk'ababyeyi banjye nyine, nawe ndamwemerera. Ahawe ikaze da, nabanguke. Ubwo rero ujya wumva iriya hoteli yitwa Marriott Hotel, ayibereye manager. Hahandi ba minisitiri bande bajya Bariya bose bajya kubakira, niwe manager waho. Afite amafaranga, ni umuntu ukize. Ndumva ari inzozi. Yakwemeye neza ubwo ubona birimo cyangwa Nyine none se wumva yaza kubareba atankunda? Hari ukuntu babashushanya bakababwira ngo muri beza namwe. Ndabibona, ntabwo ambeshya ke, nanjye ndamukunda cyane, ntabwo ambeshya. Ntacyo, naze arisanga nyabusa, arisanga shenge. Sha, uraba umubona man, umuhungu mwiza mwe wa danger nyine, nawe urabiza kubibona nyine tu, muraza no Ariko ni kuganira. Karekare se cyangwa? Nke araringaniye, ni muremure, araringaniye, ntabwo abyibushye cyane nyine mara araringaniye, ngo muraza kumubona rwose. Naze. Harya ese wamubwiye se nawe yarabizi ko ari buze? Papa nyine nuko yagiye, ariko araza nawe Oh, reka nze. mukarababuka. Naramubwira nanjye akareba ibyo byiza, ndamubwira nawe aze arebe uko bimeze, nawe arebe ko ibyo byiza. Yabizi neza ko ari bumwishimire kuko ni Yewe. umuntu wishimirwa n'abantu benshi, aramwishimira ni ukuri. Umusitari none cyane bwa Bihenze, umusitari mwadanje. Hari utwo njya mbona tugenda kwitigisa gutya, ntabwo ujya ubabona mu Njya muhanda? mbabaye rimwe na rimwe, ariko we ntabwo ari uko ameze. Cyangwa bamwe bambara ibipantaro ukabona Ntabwo yagejeje mu yambarira mavi. hasi, kandi ni umuntu usobanutse nyine. Nawe urumva ntabwo ajya kuba manager ari umuntu uri aho ngaho usanzwe nyine, uba usobanutse. Reka tugire Imana aze, wenda aba atanakubeshye, dore abubu sinzi ukuntu bumeze. Ay, ntabwo yambeshye. Ntacyo, reka dutegereze. Ubu se uteganya, uba wumva umaze gukura ku buryo kubaka urugo nta kibazo? Nta kibazo, mba numva nyine nta kibazo nyine, nawe uzagenda nyine unyigisha nyine uburyo nawe kubakamo nyine bigakomera. Nta kibazo. Ubwo muraza kumubona, ubwo kataza. Araza, ubwo kuva yakubwiye ngo araza, araza. Yewe, yaba yaraje ntaragenda disi, nanjye ndi gushaka kujya mu gasoko kwishakira imboga. Ntabwo se natinda biragenda bite? Ndabizi neza ntabwo ari butinde, ashobora guhita aza vuba, ari hafi. Ikintu wenda cyatuma atinda, embouteillage nazo ntabwo zikunze kubaho cyane. Embouteillage? Embouteillage y'iki? Nyine n'igihe nyine imodoka nyine aba ari nyinshi mu muhanda. Akabura uko asimbuka. Ngazi. Yewe, ntacyo, reka dutegereze. Atinze cyane, ubwo sinzi ikibazo yaba yanahuye nacyo, so ntabwo yaba yambuze. Sibyo nakubwiye, wenda yakubeshye n'ibya bindi Ntabwo byateye. yaba yambeshye, ntabwo yambeshye. Si ngaho ndi ahangaha wa mukobwa we. Ntabwo Aha, yambeshye. ndaba ndeba, simbizi. Ntabwo yambeshye. Ndumva utangiye kumbaza nkaho njye muzi. Ahubwo mama ikamubwira nyibishishikaze njye kureba kuri telefone, asanga yaba yanambuze. Wenda yagutelefone hanyuma. Mama, uzi ko nsanze yambuze we, mwana ati. Yaguhamagaye se? Yampamagaye ubwo yambuze nawe, ubwo tube twitegura, ahubwo ataza guhuza nyine agasanga nyine ntabwo twitegura neza. Ikiremo nambare ka kagutiya kanjye se cyangwa nta kibazo nk'ako? Urebe nyine umwenda mwiza nyine wakambaye. Ibi ngibi bisi? Ntabwo ari sawa nyine, ntabwo bigaragara neza nyine, ndetse nyine ku buryo uri ugaragara neza nyine, ku buryo nawe Aya, ariko usobanutse. Ansanze iwanjye, nta kibazo. Ubwo nimujya mu bukwe, wenda nimugira amahirwe Nyine ibyiza ni uko nzambara wabona nyine amasaro. umugore usobanutse. Oya, ngenda asobanutse n'ubundi, asobanutse no kwasuzugura narakubyaye njye. Nyine ntabwo ndi ugusuzugura, no kugira ngo basi akubone nyine ugaragara neza. Wenda agaragara neza, umugabo wanjye yarambonye, arambenguka, aranyemera. Ubu ngubu mbese bihuriye he? Mama, nyine Oya, ugaragara neza kugira wowe ngaragara neza njyewe nibyo. Amasare nzayambara wagiye mu rukiko gutera igikumwe. Nta kibazo nyine, urakoze kureba nyine umwenda udushyiramo nyine mwiza cyane. Aha, nuko nyine reka turebe ngo ageze hese. Nyine ntabwo nyine sanze yambuze, gusa ndaza kumuhamagara mu kanya numve nyine, reka tube twitegura nyine mu nzu nyine habe hasa neza. Aha, ubwo nagize ngo wenda imodoka ni bimwe ndi kumva bibwejagura aho ngaho. Ntabwo nyine, ntabwo arahagera nyine. Harya ni ihoni, ni ikoni, ni iki? Ni ihoni nyine avuze. Ubwo narivuze nibwo nahita ujya kumureba. Ntajya kumureba, reka twitegure nyine, tube twiteguye. Mama, mama. Karame mwana wa, ni ibiki? Ndabona mpamagaye ahubwo, reka nyine wasanga ari hafi. Araguhamagaye se? Ego, reka mpamagare so nawe mumenyeshe badasanga atarahagera da. Kamuhamagaye. Reka mbwire so nawe atebuke. Reka nze nyine muvugishe. Yego. Iminsi yose rwose mpora mbipanga byarananiye neza neza. Ndabona ari aho, ariko ntabwo nyine bimeze neza nk'uko nakabaye bitekereza kananafasha. Oh, none se bari? Ntabwo baraza nyine, baza gutegereza. Ako ndaza nyine bahamagare. Mana yanjye, mana yanjye, n'imihanda baby. Ndi kumva naniwe, wagira ngo nyine, wagira ngo ubu nibwo nyine ntangiye akazi aho. Amakuru y'iminsi rero si neza, ubwo ntiwaba unkumbuye. None se ukambwira rero ngo ndasanga ababyeyi ngo bantegereje. Nyine baraje mu kanya, nuko bari gutegura nyine, mama yari gutegura utuntu nyine. Ese baby, mbona se hano hantu nyine kabona ute? Mbona ibi bintu bimeze se nyine ubu byishimiye. None nk'ino taburo yakabaye iri aha ngaha. Buriya urabona nka kano kaboro ka zebra kakegeza nko hepfo gutya, ano meza wenda singivangemo cyane, buriya nibyo umusaza wahakunda, ariko ntabwo biba bisa neza. Ariko baby nyine iwanjye uzabihindura, kongera iwanjye ndi intare ikomeye cyane. Twara mu buryo nyine tuba tugomba guhurira ku bintu, ariko ukabitwara mu buryo buri ku murongo, ku buryo umuntu wese abuze hagira agahita avuga ati aha ni kwa wa mujene. Ese ibi ngaho ikintu bitwaye? Mbona nta kintu bitwaye. Oya, nta kibazo, n'ubundi umaze imyaka ubibamo warabimenyereye, abo twiganirira ibyacu. None se abasaza narababwiye, naravuze nti nyine se ko batari kuza ngo bansuhuze. Nyine baraje mu kanwa ko mu rugo, ndaje mu magare. Mama, mama. Ari hehe se ko mbona? Mama. Ariko ni ibiki we, wowe ugiye bahere mpamagara ni ibiki? Mama nyine ngwino urebe nyine yaje. Kanze ndebe mama. Yaje se? Yaje. Ndebe mama. Yewe. Reka nze muramutse. Reka nze muramutse. Ewo. Ikizuba se hanze mu kabyamwe. Muraho neza. Muraho mwana. Ese ashimwe. Mukomere cyane. Nimwicare rwose, nimwicare. Umuhungu wanyu rero ubwo nageze hano, ngira ngo umukobwa wanyu yababwiye uwo ndi we mu buzima bwe. Ndi boyfriend we, turakundana, dufite n'imishinga ikomeye cyane. Boyfriend? Ese bibi? Boyfriend. Ako ufite icyo kibazo ko ndeba ntabwo mujye mumbwira, ntabwo nize dore. Numva ngeze hano naniwe, napanze urugendo guturuka ejo tubipanga namuhamagaye nk'inshuro nk'icumi, urumva mfite stress z'akazi ki. Rero nibyo uno mwanya ndavuga nti kangere mu rugo basi menyane n'ababyeyi, nuko ibindi ndakeka yaba yarabikubwiye. Ni mwari muri aho ariko. Ako si uyu mwana, ese harya iwanyu ni hagana ubwo ngubwora? Ni mu Rwanda? Iwacu ni mu Rwanda nyine, town hariya hakurya hariya, ndakeka unahazi iriya za sinanahaheruka, gusa nyine ni hano mu Rwanda. Ku buryo utazi ukuntu iwanyu hitwa se mwana? Ese mama, Ntabwo aba ari ngombwa ibyo bintu. Iwacu muzahamenya nimuza kudusura. Iwacu nari i Nyamirambo rwose. Mu Ndakeka Mirambo? kuhazi Nyamirambo. Si ukuri kunyitegereza cyane. Yewe, nuko nyine. Uyu rero ni chéri wanjye. Ndakeka yambwiye ko yabaperezanse nyine, yabambwiye barabansobanurira. Yego. Turakundana rero, dufitanye imishinga myinshi, nuko ndakeka ibindi barabibabwiye. Ntabwo babibabwiye se? Nabibabwiye. Ndumva ari ibyo rero, mama. Ndananiwe, Mana yanjye. Noneho hano hari n'ikindi kibazo, harashyushye. Ubu ahantu muhabaye gute ko ubushyuhe bungana gutya? Ndabona mwese muba mutuje, nta n'ikibazo, mwarabimenyereye. Ahantu nashakiye se wa mwana we, nka masaziye. Ubwo urumva ubwo bushyuhe ari bwoko ki bwatuma udahumeka ari bucyagera, eh? Gusa nyine ndihangana nk'ibisanzwe, n'ubundi ntabwo ndi butinde. Umusaza asari? Araje, hari aho yari yerekeye, ariko namumenyesheje, araje. Ni byiza. Araje. Ubusanzwe mwari mumeze neza ariko? Nta kibazo dufite twebwe, turaho. Natwe iwacu turaho, izuba ryarakamejeje neza neza nyine. Abahinga niba noneho bazarya, niba Mbega ivumbi! Mama Jo, hari ivumbi riri hariya. Yemwe, nageze hano amaso ngira arahumye, yewe. Ni ukubera ntabwo bimeze neza. Uraho musore wa, amakuru? Amakuru? Amashyo. Amashyongore. Egira imwana. Ibyo bintu rero, ibyo bintu Gira umugeni. Sinjye kukubeshya. Gira inkazi. Ndayikugize. Urayingize. Ibyo bintu ntabwo mbizi. Abana Ibyo bintu ntabwo b'ubu mbizi, none papa. barakumira. Ntabwo ibyo bintu mbizi. Bakugize. Murihangana. Oya mama, Ewe. wivuga gutyo. Iyo ngiye nyine Yo. kubera kumva bavuga ngo kagira inka. Eh. Oh, ibyo bintu wowe urabizi se? Mama Jo, wiriwe, wiriwe neza? Yewe, wa mutware wese, niyiriwe. Ntabwo nanagusuhuje. Wongeye kwirirwa. Ugiye kwirirwa, urampamagaye buriya n'agacupa nari ndiho mpise ngasiga. Uragasize? Ukuntu wambwira ngo ufite ukuntu urampuje. Uyu munsi se? Abagabo mbasize bari kumvuma. None ngo nkoze se ku nguti. Kupisa w'inkoni. None se amakuru se, musore wanjye? Ah, amakuru ni meza. Jo, meze neza? Meze neza. Ariko wagiye wambara, ibitugu byose biri hanze. Ariko Ariko mama Jo, erega, wicarana n'umwana papa, turi mu gihe yicaye ahangaha, kuko ntabwo mujya mu, ariko ukatagira umuco karacika. Nakumiro. Rwose. Nakumiro. Ako ukatagira umuco karacika. Niko- Niko kuva ryari uza kwicara ahangaha muri salo uri kumwe n'abanyeshuri mwigana Musaza, nubwo mwaba musaza. muri kumwe reka? Musaza, Harashyushye. Harashyushye. Ey, ubu ushaka kuvuga ko njyewe se mvuye mu kiyaga cyangwa mvuye mu ivumbi? Ngo ibiki? Ko wabaye iki se? Ko urugo ducece akumiro kabo, wowe urancecekesha iwanjye di. Reka nze, ndaje nkuvugire. Niko cyo, uyu musore aturuka, wowe urancecekesha iwanjye. Oya, ariko se abasaza b'iki gihe mwabasa? Ariko koko burya baravuga ngo zihunguye ivumbi. Oya, papa, wirakara, wirakara. Urancecekesha iwanjye ngo uri kuri telefone, zinzaniye iki? Ubundi se? Uyu mwana mwiganye mu wa kangahe? Nyine twariga. Yiga, yiga. Mbona se nyine ko mbona wagira nta muntu mwari mwiteguye. Nkurahiye umuziga Ni njyewe. rwose. Wese ko ampamagaye ambwira ngo haraza ngo Yego, kuza ngo umucuti ngo wa Joy. Ni mucuti Noneho wa Joy. ndavuga rero None nti sindahumeka. mise nsa nta n'icupa wa mwana we. Birumvikana. Ndaritaye rwose, nza kureba uwo mucuti. Urihangana, Ariko se ari hehe mama Jo? Amacupa y'umuntu aragura menshi. Aracyari mu nzira se, ko ureba aka kantu nta paso uheruka kunterera? Papa, n'uyu nguyu. Ariko mugabo wanjye, wakwiturira. Papa, n'uyu nguyu. Wakwiturira Iki? ukabanza ukumva ibiri hano. Ibintu bitameze neza ko mbona Ngo ninde uruvuga ngo iki wowe? Ngo bebe, ngo ibiki n'ibiki, sinzi ibintu ari kuvuga. Mana, None ngewe nataha umutwe. Okay musaza, njye rero reka Uyu niwe twadutegereje. Se abasaza Inka rubayiza nsanze umutware, inka zicumitse. Ndagira stress Eh? niranywe mu kazi. Ariko Ngire uwo Tereza stress. ni uwahe? Nta muntu mwatuje basi akavuga umwe se Ngo nyine? Tereza ni uwahe? Njye reka mbasobanurire Wasanga ari icy'ingenza. umugore wundi. Mama Jo. Ngenda, sibyo? Mama Jose, ndakubaza kabiri, uyu nguyu ncecekesha ndi kuvuga muri sari iwanjye Iwawe. ngo niwe twadutegereje, ibintu uyu mwana ari kuvuga nibyo? Ego muzigaba wambyaye. Kuva mu gitondo sindahumeka ngo umukwe ni Umuntu ungira inka. Nguri inka. Urazana ibinyarwanda bimaze imyaka byatawe. Ubwo urumva ari nde ufite umwanya? Umukobwa wawe warabimwigishije arabizi se? Wiki? Umukobwa wawe warabizi. Ariko kunkangira iwanjye ukazamura ijwi. Ntabwo ndi kugukanga, ariko niba naje hano ngo tuganire, reka tuganire, sibyo? Wiza kunkanga umbwira nabi so wagiye. Wapfuye arihuse. Ntabishaje koko burya ngurisha ubwatsi. Ubu abana basigaye bantundagira koko, bakambwira amagambo nk'aya, bakankangira muri salo iwanjye. Niko mbona wambaye ibintu byiza. Ugira ubwenge. Ntiwanasoneshereza. Ugira ubwenge kuvuga ngo njyewe ukazana abantu ukiri iwanjye ngo va hose aho karegame mu biki? Uregama wowe. Umva mbareka birangira mu rugo. Yes, ubwo umukobwa wanyu niba mwamukunze ndabona mujagaraye mu mutwe, ibintu nta kintu na kimwe kiri ku murongo. Oya, ariko mama, njyewe nyine hari nk'utuntu mbona tukanantangaza bikarenga gutangara bikaza. Nyine uruhagana heyo katsindwa n'Imana. Ubuse kubyo muza kuguha umwana wanjye. Nyine mama, basi reka twubahane nyine mbabwire icyingenzi, sibyo? Niba mutampaye n'akanya gato ko gutoza, nyine jya akanya na gato mwampaye ko gutoza, inyota yanyishe naje. Urahobera inzererezi muza ngo iki ni ubu ntimubizi nyine, ntimuzi icyo nabazanira ko nabahindurira ubuzima, sibyo? Nagira ibintu byinshi nakora buriya John mushuti wanjye ntabwo mwigeze mureka ngo mbageze igitekerezo cyanjye, ahubwo mwansamiye hejuru ngo mvuze ngo iki, kuba wansuhuza simenye ikinyarwanda, sibyo? Simenye kuko biriya bintu ni ibya kera, abantu babizi ni bake. Papa mwanyumva sibyo? Ndakeka si abantu benshi babizi, twakumvikana rwose tukareba icyangenzaga ubundi mukansezerera. Ingingo ryasaza zimira nzima, ugendana n'abato yitwaza ubwungo. None nshimye ko maze kumva inkuru koko, ibyo nari niteze sibyo ngiro. Musore wanjye, mwana wanjye, nguragenzwa n'iki nyuma yo kuntukira gusohoka? Ntabwo bishaka, nabishima. Oya, no gusohoka ndasohoka. Uragenzwa n'iki? Dore rero ikintu cyangenzaga, Joy yari umwana wanyize inyuma, twize ku kigo kimwe ariko anyiga inyuma, nyine biba ngombwa ko tumenyana, ndamwishimira nyine nza kumukunda nisanga dukundana, sibyo? Noneho nyuma nyine turavuga nti ntabwo ibi bintu byarangirira aha, murabona ndi ingaragu, ndakuze, kandi umwana nawe ni mukuru, ndakeka namubavanira aha ngaha rwose. Twari twavuganye ko ndi bwohereza abasaza bakaza mukabivana mu nzira, umukobwa nyine shiri wanjye nkamujyana nkamukura aha ngaha, sibyo? Ngonde wawe shiri wanjye ni umukunzi wanjye. Jose yabaye ikirirya. Ibyo ni imvugo ubuse mwuwo uteretana, ariko ubundi uteretana na mama we ntimubaze amagambo mwavuganaga. Uyu muhungu yitwa ko nabibabwiye, sinabibwiye mama Joy yakabaye abikubwira. Baby wanjye kwirirwa ubimusubirisha, murabona yaje arwaye, yambwiye ko arwaye, naje nirukanka nshimye ngure. Ni amakipe tujye twumva ngo twejagura hano ngo batsindwa iyo kipe itsindwa baciritse igitsinda. Aha muzigaba ntigitsinda. Mwampaye ku mazi se basi, mwampaye. Wowe witwa Chirisi. Chiritsi. Izina ryanjye ntabwo wabasha kurivuga muzehe, ntabwo wabasha kurivuga, nitwa Jerisi. None se witwa izina rimwe mwana we? Ndi mwene Karangwa, ntacyo wenda Karangwa we waba umuzi wo ku musozi hakurya. Injerisi. Injerisi ni kumwe. Oya, ibyo bintu byo ibyo ni. Hako yari ipuneswa miceceka hose nyine. Sibyo? Ko kareba. Hasi kiza aho ngaho. Bebe. Ndi kubona kumvikana n'iwanyu byananiranye, sibyo? Ariko ibyo byabaye n'ibyo ni ibikira. Wenda icyo bakeneye, inyota iranyishe, nabuze bebe ubu ntiwagenda. Ariko ndaba ntaramara n'amazi ukayanywa sha. Reka nuna abasaza b'iki, ariko se reka nkubaze wa musaza, kuba umuntu yaba yitonze akitonda akitwararika, nawe uragira gutya nyine mukecuru, umuntu kuba yagerageza akitonda, sibyo? Ni ubwa mbere ngewe ngerageje kuba naturiza abantu nyine bameze nkamwe, mwarangiza ndumva mwangurukanye mushaka kunkubita bite byanyu. Mwebwe bimeze Umwana wanjye mwahuriye n'umuntu nkawe mbona utagira icyubahiro no kubaha abakuru. Utarabezwe wagira ngo Ase- biraroroka. Eh? Ariko Mu modoka mfitemo ibintu byinshi nari Ngo ni nabateguriye imirambo. nk'impano. Iki? Ndakeka wenda Turifashije. n'ubundi sinabisubizayo. Turifashije. Gusa uburyo muri kumbwira byo biragaragara ko umukobwa wanyu nzamutwarira ubuntu, cyangwa nyine mfite uburyo nzabikora, kuko ntimushaka ko abasaza baza ngo Yewe. babikemure. Akanya tumaranye icyo munkoreye ndakibona. Abasaza Kuki kuko mutanyumva ngo murabagira. tuganire? Ubwo murabagira mwe. Ariko nigera ntakumvise. Ase ubwo ntiwakumva umukwe wawe Uje kumva. Ubwo se wa wankwereye mukecuru? kangahe? Wankwereye ryari? Wankwereye ryari? Se ko n'ubundi ubwo nimwitesha amahirwe, nimumbwire ntahe nyine ngende musige. Amahirwe? Wakabaye wagiye ahubwo. Amahirwe bwoko ki? O baby, ngende. Ariko ibyo byaba byo ni ibiki? Iwanyu Ntabwo uzi uko yitwa. uzahasazira koko. Ntiwakumvisha iwanyu basi bakagerageza bakava mu gihe cya kera bahozemo. Urashaka kumuhindura se umurere, ushaka Musaza. Umwonsa atangire ku ibere rya nyina, dore nguwo yaramwonkeje. Urumva udatesha agaciro umugore wanjye? Ntabwo Urukundo agaciro pe. Rero urashaka gusubira jo ngo None se- yongere abyarwe, avuke, agire ukundi akuntu amera. Kuki mutumva koko? Ariko ntabyo. Kuki nyine umuntu agerageza Iri ni ishyamba kubabwira, rya Nyungwe kuki yikoreye. umuntu agerageza kubabwira ntimwumve? Mufite ikihe kibazo? Ntimwakira umukwe wanyu neza, mugize amahirwe niwe mubonye. Ndi kubabwira ngo ndamujyana, ndabakorera mutware, mbaha amafaranga, ntimubyumve. Ntimuzi ko hari n'abaza bakamutera inda Shaka bakamusiga agasizo bakagenda. tubanze tumugabanyire umusatsi uyu mwana, wagira ngo aba mu ishyamba. Ngo iki? Shaka nta sizo iri hano. Kivamo. Izi umwana wagira ngo aba mu Ugiye ishyamba. kureba iki? Ugiye kureba? Genda unzanire amazi. Cyangwa uzane ikibiriti turase Genda unzanire amazi mwe. Rebe ko ibintu mu mutwe byashya. Njye rero Ubu nta gasizo iwanyu bagira? Bebe, ntabwo turi bujyane. Nta kembe, nta ki? Simbizi nyine. Mama John, nabuze icyo mvuga. Munsezere. Wavuga iki ko Njye nyine umiwe? munsezere. Kubyara ubu ngubu ni ukuri. Ibi bintu Ni ukwigerezaho, ni ukwigerezaho. Ahantu ibintu byose biba bijagaraye. Umuntu ararera, Nta kintu kiri ku murongo. akarera, akagira ate. Nkawe Ndayibuze. ni we Isizo ugerageza. urayibuze? Wabyara, wabyara, Nawe jo wabyara. Baby wanjye, sibyo? Kera umuntu yabyaraga umwana Nawe ugerageza akazana kuba umukwe, usobanutse, wakabaye bakaza Akaza gusura, wakabaye warakuyemo iwanyu bakaza ibyo bubaha, sibyo? bakubaha abakuru, Ibintu abana bararezwe. None None urebera ibi ngibi harya ngo bazajya birirwa reviziyo. mu icupa buriya kino gihe turi kujya. Icupa ariko rihe wanguriye wowe? Oya. Umva Jo. Ubundi hakarebwa abantu Umva wa musore. bagumeza kugurisha Umva wa abasaza musore. nkamwe inzoga. Umva wa musore we. Ibyo bintu bakanabihanirwa. Sohokera iwanjye. Musaza, baby, ntabwo tujyana. Mujyana Mujyana he? yaho ndasiriwe. Okay. Nsohokera iwanjye. Mbarekere umukobwa wanyu, Toka. ndahasohoka. Mureke. Ntabwo ubukene buzigera buva ku muryango w'inzu yanyu. Eh? Sibyo, ntabwo buzahava. Ubu tugeze Ubukene ahangaha buzahava dutunze gute? wanga. Reba ibi. Toka, genda. Mana, byari byanangoye. Soni. Reba Mana yanjye. Ibaze nashyingiye Inkweto ubu ntabwo- bwoko. Urandebera ati, urandebera agasuzuguro. Urabuze gutera umwaka uragasa. Va hano, genda. Aya, Oki, genda. Uzaza kugahinga. Va aha. Uyu mukobwa wanyu. Genda, ntabwo nzi kuvuga. Ikibazo namukundaga. Uramaze. Genda Uzajya ukundane mukunda ab'iwanyu. N'impiri cyangwa ukundane n'ikinyogote kabwera. Umva se, garuka, icara hano, tambuka, icara aho ngaho. Niko kuva ryari uza kunsebya, eh? Wabaye manzi ryari? Kuva ryari uza kunsebya ahangaha iwanjye, ukazana ingimbi mungana zo kuntuka? Ngo nagiye ku gise. Ngo ni nzabako. Indi irarya ngo ndabyara, ngo mbyaye. Ngo iki? Kandi narabikekaga. Ako wowe Mama Joy, nanjye nawe njye nkubaza. Narabikekaga. Umuntu ava w'umunyamusozi, akava ikantarange, akagera ahangaha mu rugo ngo aje kwerekanwa ngo ibiki n'ibiki, ku buryo abantu ukiri iwanjye ngo ndi inka urebera watumye ibintu biba, Wa mugabo. ukabishyigikira, eh? Ari gukora iki ko numva? Wowe n'uyu mutandukaniye hehe ubwo ngubwo? Ni ukubyara Eh? nabi, nicyo nzira. Urumva ukuntu untamika so? Nyako ntabwo yari abizi ibi Urumva ngibi. ukuntu untamika so? Vumvura se ntabyo yari azi? Ni nabimubwiye. Yari yabikubwiye. Yambwiye ko Nuriya muhungu aramuzi. umwuka bya namubonye ubu ngubu, ririya shyamba rya Nyungwe naribonye uyu munsi. Ye baba we! Njye nari mbizi, nari mbizi washyano we, ntabwo ari wambwiye ngo araza uyu munsi. Ubu nabikubwiye ariko nyine ntabwo nzi ko Oya ameze kuri. Mana we! Weki? Ntabwo nzi ko ameze kuri. None nibwo umubonye? Nibwo umubonye se? Nyine ubwo mbonye ko afite iriya mico, ntabwo ari bwiza. Wowe ukuntu ari umuntu utazi. Ibya byana by'ibitamu twajya ngo umunsi ubwo urashaje ku buryo ugenda utoragura amayibobo, impaca mu muhanda, ibiki n'ibi, warasaze wa mwana. Wirirwa unteza isi. Guhera uyu munsi unteza isi sha. ntabwo wemerewe gukundana n'umusore ntazi. Uri kunyumva? Ibinyogote. Umuhungu muzamukundana nzambanza ntereho tike urebe cyangwa mbyange. Niko bimeze. Nanze agasuzuguro rimwe, nanze agasuzuguro kabiri, kane, gatanu, karindwi. Uranyumva? Nanjye ntyo. Are, sohoka hano, genda, va ahangaha, genda vuba. Niwongera ngo guntu wirirwa unsebya. Oya, injira mu nzu utamukurikira. Uri kujya he? Uri gushaka kumukurikira ye. Narabamenye ye, hakurya urandebera di ye. Uragira se na nagukubita, ndazimerera mwinshi, nagukubita se. Kubita karananiye nge nta Asuzugura iwanjye. Kansuzugura kamenagura rwose ugatimbura. Siki? Mwana ungana utyo atangiye kudutegeka.